Imana yo mwijuru ibateje ibyago n'amakuba abeshi mugiye kubabaswa umubabaro mutigeze mutekereza kushobora kubabaho kugira ngo ntavaho nibagirwa abahanuzi bagiye bamwe burira indege bakajya hanze abandi bagahamagarwa mukagirirwa icyizere bakagira ngo muri abantu b'Imana mugasenya ingo z'abeshi muvuga ngo Imana yavuze ngo umugabo muri kumwe suwawe ngo umugore muri kumwe suwawe mugateza abana kuba imfubyi ababyeyi bahari Uwiteka bamanuriye inkota ibyago n'amakuba bimanukiye abahanuzi yemwe bahanuzi mwatumwe mwarangiza mukajya mu midugudu mukagenda hirya no hino mu bindi bihugu mwagera mugasambanirayo nk'uko Imana yitegereje Dawidi asambanya mukawuriya nukura kicisha uriya icyo ngiki Imana ikabyitegereza ni nako Uwiteka yababonye mu bizira byinshi bitandukanye harimo nabasambanye n'amatungo abahanuza bavuga butumwa abahanzi kugiti cyabo nuko Uwiteka arambwira ngo abahaye uburozi bwitwa aposto kuko mwakoze mu jisho ry'Uwiteka ntimwavuga iby'Imana ishaka mukemeza abantu ko ari amahoro inkozi z'ibibi zose abambara ubusa abanitse amabere bose mukababwira yuko ntacyo bazaba ko Imana rwose ngo itica harya Sodomo yabarimbuye ibahora iki ntabwo bari abantu ku bwa Nowa Imana yarimbuye abantu ibahora iki ko Imana itica Imana turavuga ngo twese turabizi ko Imana yica kandi kanakiza ikuri kuzima igashyira hejuru Imana yo mwijira iteye ubwoba yemwe bantu mudahindira umushyitsi Uwiteka ndabwira abahanuzi yemwe bantu mujya muhanura mukarungamo n'ibindi kugira ngo mubone indamu hari nabubatsemo amazu abandi baguzemo amamodoka ibipangure kadati imiturirwa abashinze isengero ngabonera aka kantu kuri ubu buhanuzi Imana irambwira ngo ku bw'ubu buhanuzi ngo mbamenyeshe yuko nukuri izo modoka Imana irururutse zose zigiye gutwikwa ibyago bigiye kubazira marayika muri mbuzi aramanutse hari abamarayika boherejwe kurwanya nukuri kubw'uburakari Imana ifite bw'inkazi umujinya ukaze cyane yibasiriye icyitwa abahanuzi ese ubwo Imana niha n'abahanuzi yemwe barozi muri kuroga abantu mwabamaze yemwe barozi se ubwo mwebwe murabahora se ubwo mwebwe muratuza yemwe bapfumu n'abakonikoni aho muragira ngo kubwibigirwa Imana mubitse Uwiteka arabareka niba agiye kwicira abahanuzi mwebwe azabagenza ate yemwe batinganyi muragenzwa mute niba Uwiteka yibasiriye abahanuzi mwebwe birabagendekera bite nikomereze ijambo ry'umuzabibu ndarigarukaho nkomeze kuri ubu butumwa kugira ngo ntavaho mwibagirwa ku gitabo cy'umuhanuzi Hoseya ibicumunane umurongo wa mbere kugeza kuwa kane igitabo cy'ubuhanuzi Hoseya igice cya munane umurongo wa mbere kugeza kuwa kane aravuga ngo shyira impanda mu kanwa azaza nk'igisiga agwira urusengero rw'Uwiteka kuko bishe isezerano ryanjye bakica amategeko yanjye bazanakira bati Mana yacu twebwe Abisiraheli twebwe abarukore turakuzi Isiraheli yataye ibyiza nawe umwanzi azamuhiga bimitse abami ntabitegetse bishyiriraho ibikomangoma ntabizi biremeye ibigirwamana mu ifeza yabo n'izahabu yabo bituma bacibwa amen shyira impanda kanwa azaza nk'igisiga gwira urusengero rw'Uwiteka ngo bamwe bagiye gutakira Uwiteka agiye kuza nk'igisiga Imana itunguye abantu benshi mu buryo mutabitekerezaga Imana irabatunguye pe Imana irabatunguye we Imana irabatunguye mu buryo mutabitekerezaga Imana ikambwira ngo mbabwire ngo shyira impanda ku kanwa aje nk'igisiga kukuru kukuza nk'igisiga ngo akagwira urusengero Imana yambwiye yuko isengero zigiye gukingwa ndetse zikazazamo umusaka intagagurirwa zikarikamo Imana yambwiye ko
igiye gusenya isengero zimwe inyishi zizasenywa kandi ngo isenya isengero zitwaga ngo icyitegererezo iza abantu babonaga ko ari nziza imana izihereyeho nazo zihuye na kaga imana ikuya kajagari kubiyitirirwa nyamara atari yo basenga ahubwo ari ibindi bari gusenga ehe go bimitse abatambyi ehe kandi atari imana ibimitse nico gitumye bacibwa ehe yemwe bantu mwese mwahawe uyu murimo w'ubutambyi atari uwiteka wabashyizeho mwese muragiye imana ibakuyodorira kukumbye mwese muragiye irabakubuye muragiye.